Nitegeka Graciane nk'umusiribateri uvuka inarabana ya Rulindo ni naho niza amashuri abanza nyuma nza gutsinda mbere ya genocide yakorewe abatutsi njya kwiga muri Esa ya Gisenyi genocide ya icyo gihe 25/1978 hanyuma rero genocide ibaye ngaruka iwacu nyine inarabana hitwaga ikiyanzi icyo gihe hanyuma ndagaruka biba ngombwa ko mbura amafaranga amfasha gusubukura gusubirayo nsubira muri primaire ubuzima byari byahindutse bibi cyane byari byahindutse bibi ahantu hose hasenyutse imirima yarahindutse imara bakaba urabyumva nsubira rero mu wa gatandatu w'amashuri abanza ubwo muri uko gusubira mu wa gatandatu w'amashuri abanza nabyo byabaga bigoye so gusubiramo gusa ubwo wibaza ukuri butayo ugafungura cyangwa sukuri ariko ikondisiyo yari hari nuko mwaba muri bubwirirwe na muntu wo kwishura ugomba kubimenya nicyo narinzi mwaba muri bubwirirwe muri burye kubwirirwa cyane taha amasaha yo kurangiza kurya abandi basuye ku ishuri nagera na usubireyo kwayura ko ushobora kwayura kubera yuko na oxygen ari nkeya nta uri bumenya yuko ari rataru uwo burya kurya birananiza kimwe n'inzara bose barayura nuko ubwo rero aho ngaho dukora ikizamini umuntu akayura urarya ugahaga ugahondobera ukayura ngira ngo ni oxygen birimo kuba nkeya mu mutwe ari kubera igifu ingufu zagakoresheje ubwonko hari na n'umwijima ngo izamure glycogen baba biri kwibanda kuri bya biryo bicagagura cyane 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 wari ubugari ngo burya bumera nk'amapine nabwo urayura ugahondobera byurumva noneho za glycogen zishobora kuba ari nta nazo ubwonko nta n'ubwo byagenze bite umuntu agahita amera nk'imakasi ibonye ikoboyi aho rero nkora ikizamini dutegereje amanota umuntu yagombaga kujya gushaka ahorera ikizamujyana kwiga sinjya gukora imisiri yo guhinga hari ahantu twahingaho za gaseke niko kantu kari kagezweho ni nka proje nshyashya yari igezweho ariko byose ko yari proje nk'uko abantu nyine ubu ngubu babona ibiraka byo gukora ku mihanda kugira gutera ibyatsi iki none se hari ikigoye kirimo bigoye ubu ngubu kubera yuko ari uko mfite ariko muri icyo gihe byari bigoye byari bigezweho turahakora n'umuntu nakoreraga wenda simuvuga yari n'umuhanzi icyo gihe ariko yari atarahanga cyane yahanze nyuma ahingisha imboga aho ngaho bakagukatira metero ukava kuri ya gitari ugasoza indi abagabo nka saa yine babaga batashye kuva saa 12 twebe abana tugatanga saa 8 tukirwa twirira inkinguri z'ibisheke byari birimo hasi byasigayemo kandi mukasita muririmba ukabona nta kibazo hanyuma rero mba ndatsinze ngiye kwiga irutongo tronkome naho byabaye ngombwa ko nabona acumbikirayo nkajya mva ikiyanza nkajya kwiga irutongo hari nka kilometero nka 20 iyi none noneho urashaka kuza nase umuntu yinjira amafaranga urashaka kuvuga ko nagendaga n'imodoka cyangwa wenda igarera kilometero 20 ziba arimo kuva hano ukajya byari nko kuva Karuruma ukagaruka byari nko kuva nka Karuruma umuntu akajya kwiga nko kwa nayo inzira wanyuze umuhanda wose hari kure ni kure cyane ubundi iyo nahagurukaga saa 10 nagerageyo saa moya benda gusona saa moya n'igice ngo tugire iyo natekererwagaho gato narakererwaga kandi urumva umwana wa kiriya gihe ariko uzi ko ibyo bintu byanamviriyemo gukora atletisme nyuma nabaye umwatlete nsuhuze na ba padiri bizimenyera twakoranye ubwa atlete nabo kandi niho byavuye nawe yavaga kure
yavaga kure we nuko wasagara yavaga kure kure yawe buriya se bibye ne muri ibyo bice ni hafaho twese tuza kuba batrete nawe ndiruka bari aba fande mutegwa maso donata bano badisidiye done nibwo bari barimo bakura bari hejuru yacu ariko narababonaga ari akura predindera niho twazaga kurushanyirizwa Kigali ngari nuko ngera rero muri turakome muri sirutongo ndatangira utwo tuntu tungumamo ubwo mindura page ntangira gukora utuntu noneho tw'ubuhanzi sinadutangiriye muri Toronto nadutangiye mu wa gatandatu cyagiye 95 ubuhanzi mbumazemo imyaka 25 ifunze nkora poeme barayishima ba memba maka icyo gihe mese kugira ngo utekereze igitekerezo cya poeme cyaje gute ko ndashaka kuvuga byarizanye byo bisana n'ibyizanye gusa nakundaga kumva umuvugo witwaga ngo butaka urahuzi butaka tugenda butaka duhinga butaka dukunda butaka butaka wa Gasimba Francisco Saber inshuti yanjye cyane muri kiyi yari inshuti yanjye akunda igitaramo nyarwanda none hajyamo igitaramo bashyiramo yabagore bazanurure afuka ndi birabaye nuko icyo gihe n'amafaranga nagiraga ariko radio mera twari tukize dufite radio yitwaga mera sinzi niba uyizi nini yajyagamo na kasete ikaze cyane tukagira n'iyindi yitwaga national ariko hakajya akantu ka enter ahantu sinzi national bamanikaga mu rukoma bari guhinga bategereje saa tanu urumva nduwa kera rero ntakunda ikinamico bitarabaho baganize rifazi yaza amavuga ruriya rurimi rwavuga ntuzye kumbwira abandi iby'abateretaga ariyo myaka nari narayigeramo ariko baganize rifazi yakwinjiramo nkavuga nti basi nzageremo ubwo rero bazanye amarushanwa nanjye nk'umuntu wize kandi twarabyigaga tukaririmba tukavuga imivugo muri ma figurine za figurine muri ma korine muri iki twarabikoraga mu wa kane mu wa gatanu mu wa gatandatu mu gifaransa nkuko ze rero urashimwa barampemba ngira ngo ni ibitabo n'amakayi n'iminyeganyege ahari n'uturu tumeze nk'udushyimbo batangaga irambara by'ibintu byo kurya nyine nuko ariko icyo gihe cyari gishimishije kubera ariko urawuri urabyumva wowe abantu bahingiraga ibiryo bahingiraga icyo nawe urabyumva uteze ubwo rero ngiye rutongo nkomeza utwo tuntu masanga abantu b'abahanga cyane barimo umuntu ushimira cyane witwaga Dr. Gaston n'abandi twari kumwe na ba Inosa dushinga club noneho tukajya turirimba yari afite yari azi gitari Gaston icyo gihe reba icyo gihe umuntu wacurangiraga korari z'abarokore azisoro dushinga rero igurupe y'abantu bakina nk'abatoza uturirimbo two mu bitabo tumwe twitaga hari nk'utuntu twabagamo twitwaga za gazelle tukayikoramo indirimbo mba ngiye kurushanwa naho baza kumembamikira inkweto za zimeze nka bodaboda amarati amakayi ibintu byinshi bamembamo ngira ngo na akabokse kaba matematisiye kitwa buwate mateka baza hari no kumemba ibintu bikaze ndavuga niki nyamara ni nabwo naje kuza kujya mu kigwerega baravuga bati wita hakure ngwino mu kigo nageze no mu kigo se nkahita mba na gestionnaire ubwo urumva yuko ku gikoni n'igikoma cya gestionnaire cyabaga ibiryo urabona ko hari igihe urabyumva hari ukuntu bari abahariya bo banagukarangira utwawe ku ruhande nk'umuceri kuko ibiryo byo muri segonderi iyo bamennyemo amavuta wumva biryoshye ariko wabikoza mu kanwa ukayoberwa aho yagiye wowe rero usanga ariyo orujinari ka gasafuriya bakuyemo bamena mu ngunguru wowe nitwo bakushyiramo utwawe ndagenda noneho ubuhanzi burisukiranye mbamanutse rero mu Bugesera iririma nyine magera noneho bihindutse urumva ntabwo twe twakoze turonkome
twarasabye baratwohereza baratugeneye yari tarasa ni twebwe abantu tutakoze nyine icyo kizamini cyo hagatatu baravuga batabanga bakugeza kuri uyu muzajya muri science niyo yari igezweho ukavuga uti batangize mate physique ndarwana ngiye ngiro nari oya nyine ni eh baratubwiraga bati science ariko uzi ko ari yo igurutse ibyogajuru kibaza icyogajuru cyahagurutse muri 60 na kangahe bati buri ibintu bya televiziyo y'iminara ni siyasi nibwo rero kiste habaga abantu barimo kwiga ibingibi byo by'amateleviziyo no kwestara na computer yaza ukabona abantu bose baramushagaye bamubaza ukajya uvuga uti ndabijyamo mubisiririma ngezeyo iririma none ubuhanzi bukubitana nuko noneho biri kumfata urugendo ruviririma rujye kiyanze uribaza iyo tike bikaba ibindi kandi nawe saba amafaranga amasamba amwe bayagurishije gitangira kwiga mbere ya gitari kigura 15,000 nabwo bakaza bati 15,000 nayo ni 13 nuko iririma rero ngezayo nkubita umutwe hirya nkubita hino hari n'igihe cy'inzara mu Bugesera hari inzara ikomeye ndavuga ibi bintu birarangira bite nibwo nabasanze ariko nkabona hari abana baza mu mamodoka bitandukanye ni rutongo baje mu mamodoka iwabo bakabaherekeza ndavuga ariko abana entertainment barayikeneye nibwo nahise ngira nya rero nshinga club yitwaga Imirasire tugafatanya nageraho ariko Imirasire twaruhuka igihe cyo gutangira nkabona ntibazira rimwe ntangira gutangira gutegura teatro y'umuntu umwe nkavuga ni nzaha ninjiriza 50 abana biga primaire tarani kwa padri bakaniza sare iririma hariya narakubitaga ikuzura none harimo umugabo wari utuye mu midugudu bitaga muri bamoreze cyangwa mu moreze gutyo wari ufite abantu bafite icyo bapfana bakomeye yarazaga buryo yabona ibyo nkora akankubita 10,000 urumva bigiye ku ruhande uyu mwana akira kamera z'10,000 yari umusaza oya yaratabarutse yaratabarutse ubwo nkabona nk'ibihumbi nko muri oya yatabarutse kera nkivayo nyigenye yajya muri kaminuza gutyo ubwo nkakora nk'100,000 nkahita ndeba uko nkubita kuri Minervale sigaho ngaho nkazamuka iwacu nkabwira ni nimurya umwana wanyu arakora nkongera nkakata nkasubira iririma nkajya kwiga hakaba amarushanwa menshi rero hariya y'ubumwe n'ubwiyunge urumva hariya habayeyo genocide ikomeye cyane kandi nakwagucira y'abantu ibintu ho byari bikomeye cyane ariko hariyo n'icyorezo mu duce tumwe cya sida kikomeye kiri hejuru habaga amarushanwa buri gihe njya mu marushanwa noneho abantu baramenya naba ntabonetse irushanwa rikaba riri buhagarare apana apari yo kuvuga ngo uwa mbere uwa kabiri bati oye kuryoherwa ari he kakana nareshyaga na metero nareshyaga na metero metero ntabwo nayirenza ati kakana kagendera ku butaka nayana ku butaka nk'umugozi w'ibijumba niwe urandarana ariko umunwa narawubatse ituzi kavuga ndarushanwa ririma ndarushanwa k'abagore za juru ndazamuka za ntarama ndagenda za ngenda ndagenda ahantu hose hariya baragenda baramenye nkaba uwa mbere nkora wani mani show Nyamata abantu bose noneho baravuga bati nguyu umusitari ndimuka nkajya nza kurushanirijwa Gashora ndarushanwa muri Kigali yose nkahura n'aba ba honorable ba Moriki ba Munyanshaho za Diedone ba abantu benshi nkatsinda bikomeza gutyo rero wani mani show ndayikomeza ninjira muri kaminuza oya nagiye no mu ngando buriya ngiye mu twabyitaga mu ngando oya mu ikosi ryo kujya muri universite twaryitaga n'inganda ariko zikomeye amezi abiri twaranarasaga ntabwo nayipfusha ubusa ariko banze cya gihe cyo kurasa intego nararashe nko mu ijuru hari ibintu biba bitari ibya narebye se ko ku kibaho mbona batarakaraka batumuye inyoni urumva babaga
yari rimwe ra cyangwa yarana yarana yose ushobora kuba umuntu na narimwe arikoza no kugaca iki kintu ubwo rurumva nkwanjyana ku rugamba yabajomeje keretse ndamvugije induru ajya nkoma n'amabati inyumeye okay ajuba umuntu muri kaminuza ngando naho ngando naho narataramaga bageraho barambira bati andika gatabo collection y'imivugo ariko navuyeyo ntagasohoye ariko kari karangiye ndakandika neza rwose strictire w'amateka uko akurikirana iki noneho nanatarama buriya twayo twabaga twagiyeho ntacyo dufite ariko hari abana b'abantu bakomeye kabona arahagurutse araguferesise nko mu bitaramo bisanzwe ndetse ko navuye mu ngando mfite 172 baramferesita ni nayo imeze nk'uwagiye mu kazi nkabona avoka gushyira ku ntuza ku muceri no kuri za ntuza zacu bya biryo byacu ku nkoko gukubita ku nkoko inyama nkarya ku nkoko baratubesaga ngo turi kurya ingagira ngo twishime nuko iba ngiye rero kaminuza ngezeyo sinigeze mpagarara ikintu cya mbere muri kihe Kimironko ishuri ry'uburezi cyane watsindiye ku munota ngahe ngira ngo natsindiye muri iririma bikuvuga ujya kaminuza ubwo nyine mva secondaire ariko ko ntabaye muri batanu ba nyuma ba mbere kandi abantu nakoze mvuye mu marushanwa ya fawe ngewe genda njyanye ibihembo mpita mbona atatu n'ibice birindwi muri bioshimi yari menshi niba atari atatu n'ibice bitanu rimwe n'ibice umunani cyangwa abiri narishyano narishyano nguki nari icyago noneho irakato irakajogonyoka irakagenda rubi karahambi hagame hagati mu mva yoka yaratwiciye nuko ngeze kaminuza rero ngenda nsanga abo ba Dani Vumbi nsanga ba Claude nsanga ba Anacreti ba Mariko Mico Nsengi yaremye yari umuririmbyi ukomeye cyane iyo ngeze mu birunga mbona ko Imana yiberaho iwawe urayibuka iyo ndirimbo iwacyo zirakamwaye n'uriya twari ku mwari nsanga y'abahanzi bakomeye n'abitwaga banini abaririmbyi bakomeye urumva Dani Vumbi na Victor babashinga iriya gurupe yaho niho bari bari ngeranda mbanza mu muziki ariko mu muziki ntibyakunda twatozwaga icyo gihe n'abaririmbyi bakomeye i Kigali bitwaga Sowazi urabazi ba Mike arambwira ati wa gahungu we rero uzitondera ijwi rya tenoro bizavamo ariko ndareba ndavuga reka nsubira gakondo yanjye njya mu nganji muri gakondo no muri teatre ndagiye n'imivugo ariko muri uwo mwaka baraduhamagara bati his excellence azaza kubasura muri kaminuza turashaka umuvugo uryoshye kabisa twese rero turandika abari barimo bose turandika turagenda turayivuga urumva rero metero imwe yanjye na atletisme nari nyunyutse ngenda wagira ngo ndavugiriza noneho mvuze umuvugo Gasimba nakubwiraga n'abandi bari kumwe na ba Sipiriyano ubu ni senateri baravuga bati uyu mwana rwose kandi aracyari muri eperebu baranuranye umuvugo rero his excellence ntabwo yahise azagiye batubwiriye ariko urumva ntabwo iryo joro nari naryamye barabisunika noneho aza kuza ikindi gihe ndavuga ntari ko ndawuvuga bakambaza bati wasubiyemo neza ni neza ameze neza nawe waryama ute ariko waryama ute ariko ubwo waryama ute iba mba ndawuvuze arandembuza gutya nkora mu ntoki abwira rekiteri wacu ati iyi muri epere matayo uyu mwana akaba ko ndakabika ntabwo ari akaburiwe ubwo wundi ni imoso abandi ni imoso ntabwo nabibuka ariko bari imoso kandi bari imoso urumva rero iyo iba motivasiyo ariko baranandeba baravuga bati wakoze nubwo nta gihembo cyari kiriho icyo gihe ariko nubwo nta gihembo ni ntacyo
cyacyo nakibonye cyanjye birakomeza n'umwaka kuri cyabari buza gutanga impamya bushobozi za mbere abari nanone nange bahitamo bimbera byiza wenda nuko bibari giye cyakababaro n'ishavu ariko no mukwibuka genocide yakorewe abatutsi ku nshuro ya 10 turarushanwa mu mivugo mu mivugo wanjye rero nabwo abari uba ni wabaye wa mbere oya wabaye wa mbere ni umunyeshuri wo mu seminari ryo mu Nyakibanda wari uri mu Gifaransa batireho tuzaba tubwira abanyarwanda ni wa kabiri erokanse y'uwo muntu ukaburirisha ariko erokanse ngo ntiyaryo imivugire uburyo usohora amagambo ubyita kuko icyo gihe twari twatanze kasete agira ngo usobanure ko uwo muvugo nawe ukoze kuri kasete naguze kwa kazungu mu isoko hafi y'inyama kasete ziriya za tedekura zizi wowe mwiri kodinga kuri kuri radio imwe bacomeka gutyo gacomeka akakantu kumutaro kumukaro kariko kumutuku kariko dinga nabuze amafaranga njyana muri studio ariko nari naramenya na studio Kigali hoziba usanga ko bari bo batanze bararikodinze muri studio kuko bari badusabye igihangano kiri kuri kasete n'umuvugo ku mapuro ntago twe twagiyeyo njya kumva rero numva baramamagaye ubu wa gatatu bamembe 350 icyo yari meshi ba muri ya mubyayi witwa Maria Yohane batuzareba uyu mwana buriya Maria Yohane ndamukunda cyane sinzi sitade ngo imerite akajyambwira ati va yo mwana we utazi bya sitade utazi ntazi byiki njye gufata amafaranga hano banka yitwaga BCL kandi barayanye buse wa mama wanjye ndamubona none ngiye hari akuyafata yari menshi bakabanza kujya guhamagara kwa kundi ngo babaza ni bari baduhaye sheke 350 wareba iryo duri rigiye kuri figo yafata akasi umwana Maria Yohane ati naye we Maria Yohane na Munyashoza ndabibuka na Victoire waririmbaga ngo rukundo ngukunda sinaruhisha turi ku murongo ariko njye bakanda akavuga umwana w'injwiri iki Maria Yohane arambwira ati bika mwikote urumva rero biza gutyo none mbanda kuze nitabira ibitaramo njya kurushanwamo muri FIAB Festival Inter Universitaire do Butare tugahuriramo ama universite abiri yaturutse mu biyaga bigari muraza one man show zanjye kuki kuko nyama turi muri politike mbu wa mbere recteur wacu agera aratubwira ati none mujye no guhaha ubwenge hanze ndabona mubizi turagenda Kenya ariko twayifashwagamo n'abarimu nabo bakoraga mu by'ubuvanganzo hari uwitwaga Professeur Imbuga Francis wari umuhanga cyane tujyayo nk'inshuro ni batare ebyiri n'eshatu duhaha ubumenyi nza none wundi ndi kagarara uri kaganga ndi kaganga abo nabo iwacu muri kiye bategura izo twitaga Karcia Week tukamara icyumweru abantu bari mu by'umuco abari mu byo guteka bakabijyamo mu byo gutaka bakabijyamo cyari byiza cyane bari bagaruye gakondo ukabona kwihari nanjye rero nkajya mu bushakashatsi niwo buri ubona ibyo bihangano uvuga za utere tuti ukunda nde ikivugo cy'indaya cy'umupfubuzi ibyo byose nabikoze muri iyo myaka ya za Karcia Week ibitutsi by'urukundo ibyo bintu byose nabikoze nakora ku bushakashatsi cyane kwifuza ni cyane ibyavu nibije vuba ndi mubi ejo bundi 2018 ntangira papa Savu nibyo kuko nibyo natangije hasi ku ntangira cyane inana ubyibutu nyambuye nta sheru ufite ibyo nibye ejo bundi ibindi byo nibya kera byagiye biza bitandukanye nuko mba rero mbayo nza kubonwa rero n'abantu bakinaga filime bari bakicyo gihe cyane babatari nka babiri mbonwa na mugenzi wanjye Samusure yakinaga mu yitwazira bari barangije nta umenya ubwirageze n'akataramagara oya akataramagara si yabo n'izindi bakinaga za ke sosiyali ariko hari umukinnyi abo umukinnyi umwe waruvuyemo arabwira atari ko hari umuntu njya mbona rushanwe Butare agakina teatre umuntu umwe isaha n'igice igashira kandi abona igihembo cya teatre y'umuntu umwe n'icy'umukinnyi wibanze
arambwira ati nuyunguye ambwiye amubwira rero boss wabo araza turahura arambwira ati bimeze bitamubwira ngiye ubundi umwari mu muri fawe ibyo bintu rero bidahemba cyangwa bihemba make bitwara umwanya ntago ari muri nari umwari mu urumva nagiye muri stage 2006 muri fawe ngezeyo nsanga nta mwari mu geography bafite abiga muri system francophone bansaba yuko nabafasha barangizaga ndabafasha umwaka ukurikiyeho bahita bagira bate bitankomerezaho ubwo nayigishije 2006-2007 n'intangiriro za 2008 ubwo samusura baragupereza abaramperezanse ninjiye muri filime nyo abo twiganye nabo bibihangange ba Ruferedi nabo babanyinjije mu ikinamico radiophonique mu murage ukwiriye urwanda njya kuba mvumbuko yari njye mvumbuko mvumbuko umugabo wa Teresa wa umunyamabi cyane mba ninjiye mu murage baninjiye munyo niseka kandi rakomera 2012 ngira ngo dutangira yindi ca kuri noneho kuri social media yitwaga Inshuti Friends nyitangiranye na Ninyarwanda mu gice cyayo cya Free Fame nyi 2015 rero imishinga ibira ikomeje kwaguka nibwo nkubwira nasezeye ako hari cy'abantu batamenye ubundi nasezeye ntagiye kwigisha mu nyirizina nasezeye hari abamamagaye ko nabakorera ku gitangaza makuru mu gitondo ariko nawe nari narasezeye 2012 niho nakoraga nk'umupresidenti ariko ibyo nabikoraga nanigisha ko nakoraga ku wa mbere no ku wa kane ariko icyo gisezeye mu bwarimu hari abantu baguhaye hari abantu bampaye diri urumva zigera kuri eshatu oya si ni ngombwa ariko mu gihe nagatangiye nakagiye gusinya kontara mbona message kuri email ngo twafasha abakozi benshi uri hangana amezi atandatu uzi ubukora stage avuga ni oya nta kibazo wanasezeye nari narasezeye ntekerezaga iki cyo gihera icyo gihe ntago byahise aziga guhemba buri kwezi ntago byahise binshanga kuko nakubwiye yuko nari ndangije amahugurwa urumva ko n'ibitekerezo bibiri yuko wakwikomereza kariyeri urumva nabo nta nubwo nagombaga kubakorera ku manywa byagombaga ko banshyira kubakorera nimugoroba kwa manywa yanjye nta muntu nari nasezeye nenda kuyaha iyo mba ngira uwo nayaha nari kuguma mu bwarimu ariko ubwo urumva aho naho nari nahabariye mbarira n'abandi bari bampamagaye bikubitana na Seburikoko bikubitana n'umurage icyiciro cya kabiri yitwaga impano n'impamba ndavuga ni mwiruhirije ubusa si Kigali we munyorohereje akazi nuko Seburikoko ibiratangiye turakora koko turakora abanyarwanda baradukunda noneho natwe dushyiramo imbaraga zirenze uko dukora turakora ubu tuyimazemo imyaka itanu nyinshi turagiye bwo twabyukaga na 10:00 hari ikintu gishya dutangiye cyananiye abantu benshi bajyaho bagakora episode nk'eshanu bakananirwa kavuga ariko tugikore nabyukaga kimironko 10:45 kugira ngo nibura 10:20 mbe mpagurutse mu mujyi tugiye turakora abanyarwanda baradukunda bakajya batwongerera kontra izina riratumbagira urumva nayo nsanzwe mfite iryangiga kuri social media hazi rya Seburikoko Seburikoko yafata kugeza ubwo abantu bose bakwita Seburikoko Seburikoko uvuga andi mazina yose wari uzi guhavaho avaho ari Seburikoko ubwo nyine si nka Sekaganda ndisigaraho ku bantu batagira televiziyo nyine Sekaganda ni Sekaganda baba hari abo mu misozi bumvaga radiyo kavuga batuwe n'imvumbuko n'initegekaga rasiya ibihangano byinshi nabyo nabikoraga nkora kuri radiyo DC mperezanta nimugoroba n'iki byose 2018 rero ntangira na Papa Sava nayo igenda neza ubu abantu benshi nyeka ko bakwita Papa Sava bakwita Seburikoko abenshi biterwa nabo abajya kuri internet cyane cyangwa batuye hafi y'udusantre cyangwa afite smartphone ariko ukibereye hahandi bateranira hamwe bakareba televiziyo ni Seburikoko ukiri kuri radiyo nawe cyangwa uwanyita nitegekaga rasiyane kubera indamutsa cyane cyangwa ya besi bageze kuri ya besi n'iki byose bigenda byimuka
yaje itetero riraza kugeza kuri ngayo nguko kuri ngayo nguko ama projet menshi araza umuntu aramamaza ubuzima bugenda neza turakuduha igisobanuro cy'insinzi kabisa ushobora kuduha igisobanuro cya kumvuga na buri muntu wese kijyanye n'insinzi insinzi ni iki kuri Seburiko insinzi no gukora cyane utareba gusa igihembo cyako kanyubona ngiki cyo bita insinzi no gukora cyane ukiyemeza ukavunika utabara inyungu zako kanya nico ngiye mfata nk'insinzi bigeraho mugiye na utazi ukabona bya bintu byabyaye umusaruro bishaka kubyara uriho cyangwa utariho ariko abantu bakajya bavuga ngo ibi byatangijwe n'uyu niko ibintu bimera ariko batekereza ko byawo byaruriho ibyo byizo kabyo oya ari numuntu nkuko nkora ngayo nguko ishobora kugira wenda tuvuga ama views 5000 kavuga ngo iki cya oya ngo iki cyo cyagohombeye ngo ibintu bifata umusango ni ntatekereza ko ariko nkanje oya burezi babaza barabe uvuga eh kuri comment ngo aha ngo wasobye waduhaye ibintu byinshi ariko ngo ukorwa zaho ngo nakigende ibarabigura muri commentaire ariko we mu mutwe ugahita uvuga ngo mbese niko bigenda barabyandika muri komantere ukabibona ariko ugahita ubona ko uwo muntu ari uwa ryari n'ubu n'urimo kubara views ziri bwinjire kuva uyu munsi kuzageza ejo ariko saratekereza ijambo aratayanjwa niyo nkuru yitwa aratayanjwa izamara igihe kingana iki muri uru Rwanda bitandukanye na episode ndimo gukina nyine ivuga ubuzima busanzwe ntanjugana ubuzima bwose n'umwana uzavuka azabikenera aratayanga abagiye kwigara ku ishuri bazabwira bati murebe ibi bintu ndabizi bazagera igihe bazabi project umuntu kugira gutyo atekereza none atekereza views ndimo kubona ubu ngubu abagiye wowe ngo sha papa wowe ngo bishakira iyindi channel ngo pase ngo uratubihirije ku mutima nka ku mutima ugahita umubwira uti ntago uzi icyo uvuga burya kuko hari ibintu by'ako kanya nyine biza bigahita bigenda akarikuramo ukazajya kureba niba yageze no ku 200,000 ugategereza ko yongeraho 5 ukabibura ariko biriya byo uzabyanga babikubaze mu kizamini cya leta uzabyanga uhure nabyo abantu babivuga wibaze icyo bivuga kuko uri umunyarwanda byavugiye uhibuke uzasoma uhure n'umwami byabaye byabayeho ku gihe kuko ni amateka yawe ni inkuru zawe ni nacyo ngiye nabikoreye ntabwo ari uko nari nabuze iyindi seri nakora ko ndazifite mu mutwe nakora kandi zikihuta ariko habaho na contribution bo kuki wa umuco wo gukurikiranye cyane kugeza ubwo nangayo nguko izi ariko nyine birumvikana gaho kukatagira umuco karacika umuco ni ryo shingiro ry'abantu abatawufite ni baba bakira abantu kwitangira umuco urumva gufata cano yawe urebwa muri buriya buryo ukazanamo ngaya nguko ni nk'igitaramo none se hari ubwo yaretse kurebwa keretse ari yo nshyizeho yonyine ariko ibyo nshyiraho birarebwa ariko niyo contribution wowe mu mutwe wawe hari ibindi bintu byinshi noneho byarebwa ariko nabyo bizaza ariko kwitangira umuco ukavuga ariko se kuba wari urimo ukaba MC umusangiza jambo ukavuga inka ukavuga imivugo ugahimba ibyivugo ukabura iyindi contribution wowe uba wumva utari mafene uri mafene ubuzima busobanuye iki kuri Papa Savo ubuzima ni umurunga ubuzima ni umurunga ugize ugizwe n'amapfundo menshi buri wese afashe irye ariko kugira ngo abe wagafatwaga kuri uwo mugozi kugira ngo agumeho nuko n'abandi bagira bate baba bafasha yabo baba bafasha amapfundo yabo umugozi ukagumya kurambuka ubwo rero iyo urekuye ipfundo ryawe akenshi uragwa ntabwo ari abantu benshi bakunda guhita bagusama ngo bari gusubizeho barakurekura ukagenda mu buzima nk'abahanga barakomeza ubwo ni ubuzima ni nk'ubwato bubaje mu giti bwapfumutse aho mujyamo mwese mukagenda ariko uw'amazi atwaye nyine acaho gukomeza amazi yinjiramo bakadaha bakamena ayandi akinjira ubwo ni ubuzima ni ikintu kigari
utapfa gusobanura uko uyiboneye sinzi rigororotse umuntu wese akimbagiramo hagiye harimo amakoni ukuzamuka no kumanuka ariko ukagerageza nk'umuntu kubishyira ku rugero ubuzima so kwishimira ibyishimiwe cyane ahubwo no kwibaza impamvu ibyo byishimo byabayeho hanyuma ugatekereza utese ntibyasiga amarira kugira ngo se bidasiga amarira nkora iki ubwo nubwo no buzima kubaho neza no kubaho gute kubaho neza no kubaho ubaniye neza abandi niko ko ngiye numva nabaho neza nuko umutima wanje shaka kukubanira neza numbanire neza ariko ngiye kubaho neza kwanje birenze kuba nambaye neza nariye neza naryamye neza ariko mbaniye nabandi neza numva ariko kubaho neza byagerekaho nabo bakakubanira neza rero bikaba bibaye mahwi ariko ibyo ngibyo sinabyizera ijana ku ijana mbitegereze mu ijuru yawavuze ubitegereje mu ijuru none hari ibintu nyine ubwo gahituvuga ngo muri miliyoni 12 ngo ziri mu Rwanda ngo si ngo nzibaniye neza ngo cyangwa ngo ni hazabura munuka araguhamagara gahita gutuka kubavyeyi umuntu arakwandikira ukabona ati karya nyoko kamusanjye aho yaye kandi urabizi ko wamushyinguye nta n'ikintu mupfuye wivugiye mutuntu twa kuri social media urumva biragushoka kubaho neza rero ni ukubana n'abandi neza ukababanira neza byaba akarusho bakubanira neza bikaba akarusho ariko ibyo ngibyo ntubyitege kuko uzabibona mu ijuru nako waradufuze uraririmba muri uteretute wagiye bivuga byinshi cyane harimo n'abagushinja yuko rimwe na rimwe nta rugo ufite byitwa urukundo byo ubivuga hiki urukundo urukundo se waruburuti hari urukundo rugamije ku mubano w'ababiri ariko hari n'urukundo ruri muri muntu duhere ku rusanzwe tuze nonono ku rw'ababiri bitubwireho byombi urukundo rusanzwe mbona mu cyongereza bagira uko babyandika ariko sinkizi cyane hari nka like to like like na love na love ni bibiri bisanzwe bitandukanye ariko burya iyo habaye like uyeganisha ku gitsina mutandukanye bihita bizamo rafu sibyo se ne n'urukundo rusanzwe ruri mu muntu rwaremewe gukunda ibintu nk'ubu nkaba nkunda ubuhanzi nkicara nkakunda umunyamakuru urimo kuvuga ibinamuzi ariko noneho rwakuyobora ku mukobwa mu gihe uri umuhungu cyangwa ku muhungu igihe uri umukobwa bikahinduka rafu aho ngaho rero ukazagenda Imana yanabipanga neza ugatoranya ukabona uwawe ntago ari buri gihe kuvuze ngo ntekereje kurongora uhita ubona urongora kuko hari nabo bwapfuye ku munsi wo kugira gute wo kwambikana impeta suko rero nafite urukundo cyangwa suko narukerereje nta limite y'igihe rwatanze naho nyabasore b'imyaka 10-20 ninga barongora amajigija n'iki n'abakecuru usibye ko atari byo umuntu yaba yifuza ariko nta limite urukundo rwigeze rutanga ku buryo nakumva ko nakererewe cyangwa se narangije kugwa mu murongo w'abatarugira oya ariko ndakunda ufite igisobanuro kuri wowe urukundo se urabona divorce ubu ngubu ni nyinshi cyane kurusha no kuba abantu babana abantu babana gute urukundo rwasugira gute hari bavuga ati urukundo rushingiye ku mibare kurusha uko rwasingira ku rukundo nyakuri urumva cyane kubana na papa sava kubera ko urwego umaze kugeraho byari byose papa sava nkaba ndi umukobwa n'ibere iriya nkavuga ni papa sava nta nereta iriya ni shuwadiva ariko ibyo byahozeho na kera ibyo byahozeho na kera ahubwo ni imico y'ahandi nk'uko isi yafunganye ikaba umudugudu abantu bagatangira kubona ibyo bintu biba iyo hirya bakabizana ino ni hariya haba amakontara nawe mwa niba mushakanye yashyira imyaka nk'ingahe itatu wabona utamwishima akavuga uti ariko no muri amerika birahabasigarewe nk'uko izo meta zaje nyine zigasimbura imyishywa kandi uko none se barebaga iki iyo babaga barambagiza bajyaga kurambagizaga mu batindi banarebaga ngo uwo mwana agiye he azatungwa n'iki imico yabo ni iyihe
aho si mu bajura umuco wacu biri mu muco yuko gushyingira ushyingira umuntu nyine n'asa wajya gushyingira nk'ugiye kumanika imbwa mu rumaniko aho ubwo kubera ko ubyahindutse bikaba amafaranga hari abantu bakeka ko atari imitungo abari abariho kera batubwiza ukuri iyo wajyaga kurambagiza uranga umuntu ikintu cy'ambere bavugaga ngo umwana wacu ntago agiye muki mu boro mu batindi ntago agiye mu bajura cyangwa mu barozi nese urumva bararebaga iki ni imibare ni papa sava urukundo ni imibare n'ubundi rero abana gushyingirwa ni ruturimo urukundo ruturimo ariko muri uko kutubamo ntago ruturimo nk'ikintu gihumye ko buryo usanga wenda nyina nibyo nabyo nibazaga ngo ni impumye urukundo ni impumye rute rutarafata umwana wa generali ngo rugiye kumushyingira wenda umwana w'umusazi mu isoko niba ari impumye kuki ruterekeza uvuga uti rya ni zingahe se n'exception bimwe twigaga mu gifaransa n'exception si roi rero rugira uko rugenda kandi noneho ntabwo ari urukundo gusa ariko urwo rukundo icyo kintu baterura kibaheye ni umutima nama wa muntu nuko yerekeza ibyiyumviro bye kucyo yagiriye ubushake ukuntu ariko nuko byahozeho kera ugashaka umuntu ugashaka ahantu hari abantu abasore benshi bazarwanirira urugo ukajya wicara ukavuga uti nicaje yombi ndahamye umuryango wacu ni umuryango mugari abandi bati ntiyashatse mu nshike si amaboko se amaboko se byabaga bivuga iki singa bose ubutunzi ni ibintu rero bijya ntabwo urukundo rwabaho indi itariho aho ireba igihe bayiririmbiye none ni ryari se ntabwo bikunda kugira ngo abantu noneho babane neza muri urwo rukundo byasaba iki bakagerageje noneho guha umutimanama wabo nibyo twavugaga kugerageza gutekereza ibyo ugiyemo ukabiha umurongo sinzi ukuntu umanika ikiganza ukavuga ngo tuzatandukanywa n'urupfu warangiza nk'umuntu ufite ubwenge buzima n'iki byose mugatandukanywa na mesaje ese mesaje ni inkota mesaje ni imbunda ukareba nyine ni ubwoko bw'uburozi baguteze mu gikombe sinzi uwigeze kubita bya ati abantu ukaba warakoye umugore miliyoni mugatandukanywa na esemesi ya venti cyangwa ya poromosiyo ariko nayo ishobora kuba irimo gusobanurira urwo rupfu wenda ukavuga uti ndagiye ishobora kuba irimo gusobanura iki ukavuga uti ndagiye byaba byiza rero binabayeho ko wa muntu wari ufitiye urwo rukundo byaba byiza mutandukanye ukagenda amahoro ukamubanira neza ukaba nkande bagashara nkwanze kurusha uko wajya kuzana ishoka ibi bintu byadutse si iby'irwanda rwose yatemye umuntu ngo yamufashe ngo yenda kumuca inyuma wamubwiye uti ndabona bitagikunda tubigenze neza nk'uko twabigenje mbere ubeho nanjye mbe kandi abantu benshi kera byabagaho bitabaye ngombwa yuko baguhora bagira bate bakatwara umwana wabo hakazagira uza kumusumbakaza nawe mukaba mwasangira nyine nk'uko gashara nkwanza araduha urugero nuko twakabitwaye njye niko nakabyumvise ufite na puresha yo kuvuga ngo rongora shaka umugore hari n'abantu benshi bameze gutya hano hanze urumva ntago ndi imana sindi n'inyuma ya y'umubiri w'abantu urabyumva nyine iyo puresha ikaza ariko ntago ari ihitiza ku bw'amagambo y'abantu ngo abe ariyo aba mbere y'umutimanama wanjye mu minsi ishize nibwo nagiye kuri YouTube channel ya Papa Sava nsangaho ama episode cyangwa se uruhererekane rw'icyo yise ngayo nguko nasanze ari uburyo agenda dusobanurira ibijyanye n'insigamigani zagiye ziba mu mateka yacu y'u Rwanda akazisobanura inkomoko yazo mu kiganiro nagiranye na Papa Sava nagerageje kumubaza inkomoko y'ukuntu agaragara muri ngayo nguko agaragara nk'umugabo uba ufite uruhara ariko afite imisatsi itamirije urwo ruhara reka dusobanurire igitekerezo ahantu cyavuye n'uburyo yatangiye gukora ngayo nguko n'impamvu ayikora ndaharangura bimera nko ku kibuno neza birarangira ndangije rero turavuga tuti se azajya ajyanayo uru ruhara
dushakisha ubundi buryo nanone nibwo rero twabajije abantu mbaza abantu nzi badekora nza kuza kugera ku muzukuruza wa Rukara rwa Bishingwe Fabine umubyinnyi ndamubwira ko njye mbona udekora ugira ute nta kuntu washakisha mu bitabo mwereka ibitabo arambwira ati twagerageza ariko kuba nta nagasatsi na gacyo ufite byagorana kubifatishaho ariko birangira nyine tekinika tuyibonye dusanga hari ukuntu nabo babaga bashokoje uko tureba nk'uwitwa Nyamuhenda mu 1890 dusanga hari utundi tuntu bambaraga tuti oke biba birakemutse dukoresha buriya buryo nuko ngayo nguko yaje hanyuma bino by'inyuma i background iyo background nyine naho twubatse naho twubatse mfatanyije n'abamfasha nyine nshimira cyane cyane udahemuka Louis niwe cameraman ni nawe editor ariko aba no muri Papa Sava ama projet menshi agenda dufashamo twabiganiriyeho turabitekereza turavuga tutari ko subundi ikintu kigamijwe ni ikigarasiya ni ikintu giye gukora ni ibintu uzabwira abantu kukura mu mutwe wawe ndababwira oya oya kuko sinabibayemo ndimo ndabikura mu mutwe wanjye nta nubwo ari ngayo nguko ari insigamugani gusa ko ari nibindi nzasoma nkabigeza ku bantu muri ubwo buryo turatekereza cyane avuga se tubikore dute tugumya dutekereza imigongo tukareba design tureba ibintu byinshi tugezaho tuza gusanga mu rugo wanjye mafite ni nka bibliotheque ibitabo nyine byinshi birahari ni gute twakwereka abantu ko tubisoma ariko noneho n'inyuma hakaza gusa n'ahajyana nuko nanone nambaye niko twabonye iriya migongo icaniyeho ayo matara turabidekora n'uduseke n'udushushanyo oya natwo turahateretse buriya duteretse hejuru y'ayo matara ariko utuntu natwo tumeze nk'uduplato ariko natwo tuboshyemo ngayenguko rwose mushobora kujya mukareba mukajya kuri YouTube channel ya Papa Sava yitwa Nitegeka Gracian mukareba ngayenguko wow bya bintu birafuna birafuna uruvu rugenda rwose icyo nabwira babibona iyo babibonye bo babona nyine hari ibintu wazanye buri wese yaza akabikora nyine ariko nyine ababitekereza gutyo nababwira nyine iyo nasohoye umunsi ko utabuze icyo bwita ubumera biravuna ntushobora kubyumva ikintu cya mbere kinavunanye dekorasiyo buriya iyo unayishaka umunsi umwe abantu baza bakakudizayiningira kandi bikaryoha ariko kubifata mu mutwe no guhita mubaza urabona ko wari warabiteguye mbere wenda ntibuze no kubikubaza niba hari andi mahirwe yuko abantu bashobora kuzabibona nk'uko wari warabiteguye arahari ayo mahirwe yaboneka ariko ayatumye mbikora gutya naho abandi bantu bose ubushobozi bw'uko babikora n'ukundi nk'iyo nka aratayanjwa ni fix ikaze cyane kuruta n'izaba bariya barwanyi bo muri bo mu Bufaransa twiga urumva kuba umwami yagabiye umutware akamubwira ati ntegekera ahangaha hanyuma yahagera akahasanga undi umunyeshyari akabwira ati ni gute umunyamahanga bose baturuka mu Rwanda aza kudutegeka aha batari ko wa mugani ni wowe waduhaye umuriro kera ni we wagize ute bakanzikana bakamutera bakamunyaga bagatwika nawe agahunga mu guhunga kwe agashaka kwinyishura umwana akagera ibwami avuga ati bananaye n'umwana wanjye baramwica kandi umwana ariho akaza kumusangayo urumva nyine ni fixi ikaze ikanamo inyinshi muri izi nsigamigani zabaga zifite ahantu zihurira n'abatware abami ni kuko nizakera cyane ubwo no kubikina muri ubwo buryo rubivuze biragoye kubikina fiksiyo reka tuvugishe ukuri byashirira muri costume ntabwo nizera yuko kugira ngo ubone impuzu noneho uze kubona n'abantu rega ubashyire muri urwo rwego rw'icyo gihe byasaba kampu nyine ni proje buriya hari igihe baza bakavuga ngo abanyarwanda usanga barimo gushaka gukina ngo ibintu ngo byo hanze ngo by'ubu ngo ariko ngo u Rwanda rurimo ngo inkuru nyinshi inkuru zirimo ariko se filime zacu zirimo amafaranga angana iki ku buryo uri buze kwambika tuvuge niba ugiye gukora wenda da
ukenze rimwe n'abakimaze tubare ko ari yabasanzwe nta numwa muri buyizemo ni rubanda muri rusange ariko se kwambika abo bantu ukambika abo bagaragu ukaza gutegura izo nzu ugategura ibyo bibindi bavomeshaga imivure ukaza gushaka nimi nakunda urumva nyine twa twarasirimutse cyane nitwagira n'agasozi dusigira ibyo bintu bya kera ariko ntekereza ko bazabitekerezo nka nkuko inyambo ziriho nidutangira no kuba abanyarwanda bakoloniza abandi mu by'umuco niko mbivuga si ubukoloni bwa politiki mu by'umuco n'ururimi nkuko tubona ubushinwa buba bwaradukoronije muri karate koreyika dukoroniza muri ziriya drama zabo cyangwa se melodrama kuko bo bazigera kure n'ubuyapani muri kungufu Amerika mu mbunda zabo ku buryo ugiye kubikora ina ari ukwigana mu rukundo rwabo na editing ihambaye umuntu akaguruka n'ibikabyo n'iki ibyo ni tubigeraho nyeka ko twiyemeje ko amafaranga avaho nako gasozi cyangwa udusozi bizategurwa ariko kugira ngo uvuge ngo urabikora ubikore nka fiction nkuko byagenze ego ko ese abakobwa subwo bakigiteza enuza gutya ukabogosheshana ne hanyuma twari tuje ku kintu cyo kubifata mu mutwe ibyo bifata gute sasa ni nkuko nyine mbikubwiye niba riri inkuru urumva nyine nanjye ndasoma niko iyo nkuru ivuga ndabanza nkabisoma nabikura mu bitabo hakaba ibyo ibinsaba ko ndebe ibitabo byinshi bitandukanye hakaba nibyo ndebe igitabo kimwe nkavuga niki kiratunganye buri ibitabo tuba tubifite ariko ubifite utabyizera neza ijana ku ijana bitewe n'amakosa wagiye usanga muri ukuri mu gusoma narangiza rero ya nkuru nkayisubiramo kenshi nkakora ndayibwira nyine mu mutwe uraboroka no kuboroka none se wabigenza ute urumva imbere ya kamera sinzafata igitabo ngo ngishyire hasi ntongere njye kugiterura shyire hasi cyangwa mbe ndi kumera nk'urimo gusoma niyo mpamvu buriya nashatse kwereka abantu ko nabikora nk'usoma amakuru ya televiziyo ntago mba ndebera mu ndorerwamo imbere yanjye iyaba ari ikindi wari kujya wicara imashini hariya nkajya ndebamo imbere abantu bakajya bandeba ko ndimo kubwira abandeba gusa ningayo nk'uko uyikora ni storytelling niko nyikora ubwo rero urumva ikintu cya mbere bigusaba ni ukubifata mu mutwe hari izo usanga zikomeye cyane zirimo amazina nyine nawe utapfa kwibuka zirimo ubuzima buhambaye kukurusha n'izo nk'iyo ya Gasharankwanzi iroroshye ariko nk'iyo ugiye kuvuga nk'iyo nakubwira Garatayanjwa kugira ngo uhite wibuka ngo hari uyu mwami aratanga himuyu ati bari ibindi igihe nicyo mutware yari uyu aha n'aha kandi noneho mu gihe kitari icyawe kuko burya ari mu gihe cy'icyawe nagenda nkavuga ni guverineri uyu n'uyu uyobora amajyaruguru akarere kacu ka Rulindo n'uyu uriwo ku murenge n'uyu nkajyayo umunsi umwe amajyepfo ntago rero ari byo mu gihe cyanjye amazina ari n'ubwo uyavuga uko atavugwa burya abantu ntibakajye batunenga ngo wavuze Gasharankwanzi wenda bavuga Gasharankwanzi ntago nari mara icyo gihe ntago ari ibyawe ariko uri kubaha ubwo bumenyi ngaye nguko rero ibya ngaye nguko nari naragize amatsiko yo kubibaza Papa Sava ariko ni akazi gakomeye nk'igihe kingana iki kugira ngo imwe uyitugezeho ntabwo ari uko mbikora kuko urumva byansaba guhora nogosha umusatsi no guteraho ya masunzu kandi bari kumpamagara muri Papa Sava no muri Seburikoko ngomba kuba ndi different ni ukuvuga ngo yego mama ndigomwa nk'ubu tuvuge niba ngiye kurangiza season ya 2021 ya Seburikoko kuri uyu wa gatatu cyangwa uwa kane nkafata igihe cyo gusoma
nta nubwo mba nyene yumamagara cyangwa no kuryandya mbyibutse cyagiye gutumira mu kiganiro kandi nakubwira nirindira sinabikubwiye se ride dashirindira rwose wimvuna kabisa utabyumvishe harabarakara harabo nzi ngo bandakariye ngo narababwiye ngo nibura mu kwezi kwa kangahe ngo ariko nibabyumve ariko urumva nk'ubu icyo ngiye gukora niba nari narakoze ngayo nguko 20 nkabandangije wenda seasoni ya seburi koko wenda ngomba no gukoramo papa sava ndagenda mbanze ngore papa sava ne za twara nk'amezi 20 nimara kuzifata ne muri uko kwezi kuri gusigaye ngo nsubire muri seburi koko ninjire mu bitabo nsome ngayo nguko zindi 20 kurumva nabyo ugomba no kubibara ukabibara no mu mafaranga buri munsi nzanya ba cameraman babiri sound man babiri rayiti udutwara kurya ese arimo ayo mafaranga rigara abakeka yuko ubu yafite uri oya urivuna rero kavuna umutwe nshobora kuboroka izindi 20 cyangwa 30 nkazikora nibura uyu munsi nkakora 10 buri hari nabatitegereza ngo barebe ko hari izuko rukabona wana ni wamaso yatukuye ntagaru kuba wasinze ahubwo umaze gukora nkesha tushikaje n'izinde shesha tu uvuga uti umunsi umwe nibura nkora 10 ukabikora uyu munsi ugakora 10 ntago 10 wazigezaho waba wasaraye ugakora nkesha tu 7 ugasubikamo iminsi ibiri ukajya gusoma izindi nubwo zose mba narazisomye ukajya kuboro kuvuka uti tasankika kanazake nazabidwanga bavuga uyu mwami ari uyu nguyu bavuga naka nagombaga gishega bonagombaga kuvuga gasharaho sinzi niba uri kubyumva inyuma y'iminsi ibiri nkongera nkasubirayo tugakora izindi nyuma y'indi minsi ibiri nkasubirayo tugakora izindi ubundi nkaza nkakora siporo nkareba ko umutwe usubira ku nkusubira usubira ku rwego rundi ahubwo no kwitaho mu bundi buryo bw'umwihariko no kurya kunywa ukakamenya imbuto ukamenya udusosi hafi aho ngaho n'uhite ujya ku myumba tako kanya nyine ibintu byose bigiye bivangavanze ukabikora byose bigira tekinike bigira tekinike ariko urumva ugiye kujya ukora imwe imwe icya mbere wabitutabikoze kubera yuko ubukungu bwahita buguhagararana ikintu umwanya wahita ubura ikindi nabo mukorana ntago nizera ko wapfa kubabona ikindi wabatenguha benshi ntago byashoboka no gushaka nyine nubwo ushaka ubwo buryo nyine nibi bintu wabigiyemo bibi byawe ukavunika niba abandi batababibona nibashinzwe no kubibona ariko nibajya kubikora nabwo nabo bazabibona umuntu wagerageza kubyigana niwe wahuye n'ingorane bise binyara amatsiko bikona umunsi wawe w'akazi ubumeze umunsi w'akazi ushobora kuba uri bizi biterwa n'uko ugenda ugiye kuryama gusa oya biterwa n'uwo ariwe umunsi wanjye w'akazi nshobora kubyuka bitewe n'icyo ngiyemo niba ngiye wenda muri seburi koko shootingi ndabyuka 10:00 nsubire muri skrivuti ngomba gukina kuko nazo umuntu abagomba kuba zifite mu mutwe 10:20 nkarabesa cyangwa 10:20 nzamuke niba mfite izo gukina zo za mu gitondo ngo abyuka akazuba katararasa nzikine ubwo urumva ndirirwa iyo ngiyo nze gutani bari 10:20 10:01 10:00 2 nkarabe negure shedio yejo kuko ni nge upanga hanyuma nze kuryama bitewe n'igiye nyine ntabwo ndyama amasaha ndyama umunaniro ikindi simbyuka sinwe simpanga umunsi mupangirwa n'akazi se uri koko papa savani tegeka graciane ntabwo aryama amasaha aryama umunaniro n'agapanga umunsi apanga akazi apanga akazi olala hanyuma niki uruhuka ryabise ubwo wisubiza icyo nyina nibyo nashaka kukubwira uruhuka unaniwe cyangwa yindura ubundi kuruka kwanjye ndahindura niba nari ndi muri ibyo nkubwiye nari ndimo mboroka izo za ngayo nguko abenshi bazahita bambona ndimo gupostinga mvuye mereze ngeze ku irebero manutse ku irebero nkomeje mu midua nkatenya mirambo manutse rwampara subiye mereze mu rugo
ubwo nyine mba nahinduye. Okay. Kandi nshobora guhindura ndimo kwandika ikindi gihangano muri telefone yanjye cyangwa nyitekerezaho mu mutwe. Nkunda uri hose uri gutekereza akenshi abari iki. Akenshi. Ya hanyuma hagati aho ngaho abantu bakundaga ututuntu twa uteretute waratubihirije cyane aratuntu wajyaga ushyiraho rwose turyo. Umucuzi w'umuhanga wakubita icyuma wavumbitse iki muhanga ugihe ngo kaka uteretute yahari mbona nadushya tugisohoka twarasohokaga ariko nza kugira ikibazo ni ibintu nyine bisaba umwanya nabyo muremure cyane muremure sinzi ni burimo kubyumva umwanya muremure kubyandika kubifata mu mutwe noneho nabyo bifata mu mutwe ngiye kubishyira muri video ngomba kubifata mu mutwe hanyuma rero haza kubaho ikibazo ko hari uko nabikoraga bimwe bagahita babitwara hari nk'ibyo utabona ubwo nk'Imana mu rubanza ugasanga araba najya kuyishyiraho ngasanga ngo hari uwayigurishije kuri iTunes na nizavuba nk'iyitwa sa iyitwa sa hanyuma izo nari mfite rero mba mpagaze gatoya nk'izitwa za selfi nibwo ugizumva zirahari nyinshi buriye ntago ari uko zidahari nazo ndimo gutekereza nyine ningira amahirwe muri uku kwezi ngiye kuruhukamo simbura nk'eshatu enye nkora ariko sinze kuzikora nzigira audio nkahita nzikora nzigira video noneho ariko wibaze nyine zose ukubara inkuru ninjyana ipimye isubira jwi isubira jambo ni ibintu biri mwaho ngaho niba bikomeye umuziki dore nk'iyi hip hop yawe yitwa Shimamana abari banotazi ko Papa Sava ari umuhanzi urenze afite hip hop hano yitwa Shimamana uretse umugore Yesu umusore wamanutse mu isi y'ibisara abasinzi abasambanye n'ibisambo n'abasimo ntibamusuhuze y'ibishati baratugize imbwa tukajya tumoka n'izindi mbwa Indirimbo nayo uyishaka wajya kuri Nitegeka Gracien yitwa Shimwa Mana by Nitegeka Gracien umuziki ibi byose wagiye utubwira uzabihuza gute kwere ubundi ni nk'uko wabivuze nyine ndi umuhanzi iyo uri umuhanzi rero hari ibintu bigufasha nyine kugumya kuba umuhanzi umuziki ndushye mwacuranga ka gitari kanjye ku majwi makeya nzi uranduhura ariko kuri ayo majwi make yanzi iyo nyifashe nkayijyana mu byo nkinanka nkabyongeramo byongera nyine ubuhanzi nyine ntibigumye kuba dialogue gusa na monologue ni nako amazina y'inka za niko ibyivugo biza niko ibisigo biza uragumye ugashaka ariko bikaba bigenda byunganira za mbaraga zawe ufite nk'umukinamico niyo mpamvu wanahisemo gukora iby'ubuhanzi gusa kandi kazi ugaparika ugeze no kuba umwarimu nabyo uraparika uhitamo ubuhanzi bwonyine yego kugira ngo byibuze ubwarimu butazabangamirwa n'ubuhanzi cyane nahisemo mfata umwanzuro ndavuga nti niba bimeze gutya ntago nkwiye gushwana n'abantu ko nasibye ko nakererewe cyangwa se namwe mwampamagaye mwambuze muturiya muntu arifunga arirata ariyemera ukuntu kandi nyine abantu benshi bakambwira bati ariko ibyo bintu ukora ni umwihariko wa mugabo we ariko kwigisha ntabwo ari umwihariko wawe wenyine uzahava n'abandi batanu bagusimbure ariko ibyo urimo bindi by'ubuhanzi ntagusimburwa na benshi ngeraho rero ndasezera mu kinyabupfura icy'umuntu muzima ndandika mbwira abari bampaye akazi ko mpinduye gahunda baramamagara barambaza bati ibi bintu urumva nyine ntibyari bisobanutse kwa hantu wafataho na avance siri sareri ukagura akamoto cyangwa se ukagura ikibanza ubu uravuze ngo ugiye kuvuga babyitanga kuvuga amagambo
Imvura aje kumemukira nari mavanye na certificate y'umwarimu mwiza uwo mwaka muri ako gace urumva nago nari mubi imvura yaguye mukiye guteze yanyangirije iyo certificate yanje ariko inara umva dashimo handi nzira zitwara ngo yarakwigwa munzu Okay. Hari uko bitagenze neza nari nabishyize nimuka. Rwose neza. Neza. Dukana. Nta kibazo. Ndigendera. Ubitukomeza kariyera.